Turabasuhuje kandi mwese tubahaye ikaze, abantu mwese muteraniye muri kino cyumba cy'urukiko, abitabiriye urubanza rw'uyu munsi. Urubanza rw'uyu munsi aho uwo bita Esperance ari muri uru rukiko arimo kurega uwo bita Ramazani. Reka duhe umwanya Esperance atugezeho ikirego cye, nubwo ikirego cye dusanzwe tukizi, ariko reka kivugire kugira ngo buri muntu uri hano wese aze kucyumva kandi amenye nyirizina ngo ikibazo kimeze gute, ndetse n'uregwa nawe aze kugira gute, aze gusobanukirwa uko bimeze. Murakoze, reka tumuhe karibu. Nitwa Mukantambara Esperance, nkina mu nzira y'umusaraba. Impamvu nje hano, nabagejejeho ikirego cy'uko ndi kurega Bamenya, kubera ko murabizi tumaze iminsi turi guhabwa igihembo cya Mashariki. Habaye ikibazo rero, Bamenya uriya ni umwuzukuru wanjye, ariko natunguwe no kubona ari we uhawe igikombe, we n'uwitwa Kecapu, kandi bari abana baje ejo mu gitondo. Ngira ngo niba mubyibuka neza, muranzi nyine ndi intare. Ikintu rero kinzanye nyamukuru, Bamenya ntabwo ari we wari guhabwa kiriya gikombe, ahubwo ni njye wari kugihabwa, kuko mfite uburambe mu kazi, ndakuze. Bariya bose baje, njyewe nsanzwe ndi mu kazi kandi nanamamaye cyane kubarusha. Ahubwo ni ibiki umuyobozi wa Mashariki yagendeyeho atanga kiriya gikombe? Hanyuma rero, abantu mudukurikiye, ngira ngo muri kumva neza uburemere bw'ikirego Esperance atugejejeho. Nibyo koko aratubwiye ngo Bamenya n'umwana, ngo yaje muri sinema ari muto, aza muri sinema. Uyu nguyu ngo yitwaga Intare y'Ingore, ubu asigaye ari mu nzira y'umusaraba. Ni ukuvuga ngo nta muntu koko utazi Intare y'Ingore. Ahubwo wa mugani, tugiye guha umwanya Bamenya aze hano yisobanure nawe, tumenye ngo ese iki gikombe cya Mashariki ninde wari kugitwara? Ese ni ikimenyane cyabayeho? Ese ni iki cyagendeweho kugira ngo Mashariki ihabwe Bamenya? Hanyuma rero, Bamenya, ni karibu, tuguhaye umwanya kugira ngo wisobanure kuri ibi bibazo Esperance yarimo avuga. Yego, murakoze rero bwana mucamanza ndetse n'abantu mwese mukurikiye urubanza. Njyewe ubwo mureba hano nitwa Benimana Ramazani, bakunze kwita Bamenya, kandi nkina muri filime y'Abamenya. Njyewe ubu ngubu ndimo ndibaza impamvu ndimo kuburana hano, mburana sinibuka n'uwo ari we, kuko muri sinema nyarwanda ngiye sinanamuzi. Uyu mugore urimo kundega ntabwo yagakwiye kuba ari kundega. Abantu bose bamenya series, nta muntu utayizi muri kino gihugu. Ni ukuvuga ngo iki gihembo nahawe narakimeritaga, cyari icyanjye. Igihe nahereye nkina sinema muri sinema nyarwanda, muri filime, mpamya yuko muri runo Rwanda, muri kino gihugu, nta muntu n'umwe ushobora gukina neza nkanjye. Ahantu nkina mpakina neza. Ariko uyu mugore mu by'ukuri, abantu mukurikiranye uru rukiko, uyu mugore hari ahantu mumuzi? Mutubwire pe. Aha mpamya yuko, bwana mucamanza, uyu mugore mpamya yuko nta hantu namwe azwi muri sinema nyarwanda. Jyewe nkina neza, icyo ni kimwe, mfite abakozi babishoboye. Ikindi, iyo tuvuze ubushobozi ntabwo tuba tuvuze imyaka. Murakoze bwana mucamanza. Mwe mudukurikiye aka kanya, muri kumva neza Bamenya uburyo yireguye. Yireguye avuga ngo Bamenya series ngo irazwi, ngo yaramamaye, ndetse ngo Ariko iyo Bamenya series ko njyewe ntayizi? Urumva ngo nganayishakira ngo amasoko ngo akomeye, ngo biterwa ngo n'ahacururiza filime nyine, ibintu byinshi. Urumva ko Bamenya yireguye avuga ibintu byinshi, ngo icya mbere si ugukura, ngo ni ukugira iki, ngo ni ukwamamara, harimo no Ngo imyaka ngo ntaho ihuriye, ngo ni ngo ni iki, ngo na experience ngo ntaho ihuriye ngo n'ubumenyi ngo umuntu aba afite mu kintu. Urumva ko muri iyi mvugo ya Bamenya harimo no kwishongora. Ahubwo ngira ngo Esperance. nabwira Esperance Mukantambara akongera akagaruka imbere gatoya, niba hari ikintu yakongeraho kuri iri jambo Bamenya avuze, hanyuma tukabasha kumva. Esperance, hari ikintu ufite wumva wakongera kuri bino bintu koko? Mu by'ukuri urumva icyo uburana gifatika? Yego. Reka tumuhe umwanya. Bwana mucamanza, hari ikintu ngewe mvuga. Aba bana baje ejo mu gitondo. Njyewe ndahasaziye. Ibi byo kuvuga ngo Bamenye series, ngo nta muntu utayizi. Kora itangazo uvuga ngo ni bande bazi Intare y'Ingore, cyangwa ni bande bazi Inzira y'Umusaraba. Byo byonyine, mu Nzira y'Umusaraba ndazwi, mu Ntare y'Ingore kuva mu 2000 nkina filimi, nta muntu n'umwe utanzi. Ahubwo kubera iki muri Mashariki bagendeye kuki batanga ibi bihembo, ko mbona harimo na ruswa idasanzwe? Bwana mucamanza, muturebere no muri Mashariki impamvu nese niba ngewe Bamenya avuga gutya ngo baramuzi, ninde muntu utazi Clapton Kibonke ku buryo mwashaka kuzana impamvu? Ahubwo jyewe mu maso yanjye harimo ikimenyane, kandi Bamenya. Mucamanza, injira muri iki kibazo neza. Murabyumvishe rero ukuntu Esperance avuze, atubwiye yuko ngo yahereye kera akina, kuva mu 2000 akina muri filime nyarwanda, muri sinema nyarwanda, ngo arazwi, ngo ni icyamamare. Ariko ndahamya yuko aba bantu batangaga ibihembo batarebaga ku gihe umuntu amaze akina. Namwe murabizi, bagenderaga ku bintu byinshi bitandukanye. Rero kuba wenda Esperance uburyo avuze ngo kuva mu 2000 ngo yarakinaga, ngo arazwi, ngo ahantu hose, ngo Intare y'Ingore ntawe utayizi. Ariko Esperance, mbere y'uko tujya mu myanzuro y'urubanza, reka dusabe Bamenya yongere agaruke agire ikintu yongeraho ku buryo bwo kwiregura. Bamenya, karibu, kandi ntiwizime mu magambo ngo urambirane, dore ko kwishongora kwawe birimo kugenda bikabya. Bamenya ntari kubyumva neza wa mugani wa esipe. Bamenya harimo akantu. Ahubwo Bamenya, dusobanurire kubera iki wabonye iki gihembo kandi uri umwana kuri aba bantu. Ikindi kandi, nta Esperance yavuze ko yaje muri sinema nyarwanda utaranavuka. Bamenya ngo uhaye umwanya kugira ngo wisobanure. Gira hino gutya. Nguhaye umwanya kugira ngo wisobanure, hanyuma unasobanurire abandi bayobozi turi kumwe hano, kugira ngo tumenye neza impamvu uru rubanza rwawe Esperance yarukuzanyemo. Tuguhaye umwanya. Bwana mucamanza, mwakoze kumpa ijambo rwose kugira ngo ngire icyo nivugira, ko kwisobanura byo nabirangije. Mu by'ukuri mfite impamvu nyinshi nagombaga guhabwa kiriya gihembo. Impamvu ya mbere, ni jye mukinnyi mwiza ukina neza, ukina ubuzima abantu bose bisangamo muri kino gihugu. Umuntu ujya gutera imbere atabaye umukozi wo mu rugo n'indi? Abenshi muri kino gihugu baba baranyuze i Kigali, barabaye abakozi bo mu rugo. Iyo ni impamvu ya mbere. Indi mpamvu, ni jye muntu sinema nyarwanda ifite icyo yagejejeho, ni jyewe muntu ufite icyo yagezeho bitewe na sinema nyarwanda. Ni ukuvuga ngo abandi abenshi na bose, abo bose murimo kuvuga, umpereye kuri wowe Esperance, rwose mpereye kuri wowe, ntacyo bagezeho, nta n'icyo ufite. N'ijambo ry'Imana riravuga ngo abafite bazongererwa. Papa Sava, iyo umurebye ubona ko asazanye ubukene. N'abo ngabo bandi bose murimo kuvuga ngo barashaje, ngo basaze muri film industry, abo bose nta kintu na kimwe bafite. Ikindi, ibikorwa byanjye birigaragaza mu Rwanda no mu mahanga. Ni igihe jyenyine ugerageza gukina mvuga Icyongereza n'Igiswahili n'Ikinyarwanda. Sinzi impamvu rero ntagombaga gutorwa. Mashariki ahubwo ni abahanga, bazi kureba kure. Bwana mucamanza, njye ndumva urubanza twanarurekera aha ngaha, Esperance agasohoka akagenda, ahubwo nkasiga ndimo kuburana indishyi z'akababaro ko yuko yansebereje kuri kamera mu itangazamakuru. Ubu bose mubaragira, kuko rega ndi icyamamare, bose mo barafata video yanjye kuko ndi icyamamare. Ntukarebe ngo nuko nkina nambaye gutya, mba nambaye nyine gutya nk'abakozi bo mu rugo. Iki gipira cy'icyatsi nicyo nkinana ndimo nk'umukozi wo mu rugo, ariko ntabwo ari we, ntabwo jyewe ndi wewe. Bwana mucamanza, mutabogamye, umwandibera nkagenda, hasigaye Esperance nkabona uko mukurikirana akansubiza agaciro kanjye. Murakoze. Hanyuma rero. Murumva neza uburyo Bamenya akomeje kwisobanura, avuga ko Bamenya itigeze ihinduka ahantu hose ngo bazi Bamenya. Ngo niwe wenyine ngo sinema nyarwanda ifite icyo yamariye. Ubwo ni ukuvuga ngo rero Wabyumvishe twebwe kwishobora. nk'abacamanza, reka twemerere akanama nkemurampaka kabashe gukemura uru rubanza, niko kari kutugezeho imyanzuro y'urubanza. Yego. Murakoze. Murakoze, twari tugarutse nyuma y'uko akanama nkemurampaka gateranye, reka babagezeho imyanzuro y'urubanza. Imyanzuro y'urubanza ku gikombe cya Mashariki. Impamvu Bamenya yahawe iki gikombe cya Mashariki: icya mbere, Bamenya filimi ye icaho igihe kirekire, yigisha ubuzima buri kuba none, ariko ashyiramo tamoro cyangwa se igihe kirekire gituma abantu bakomeza kugaruka, n'abatabibonye umunsi bagaruka bakaza kureba episode yasohotse uyu munsi, bigafasha umuntu ukurikira Bamenya series kuba atacika intege cyangwa se ngo avuge ngo kubera ko episode y'ejo yancitse, iy'uyu munsi ntabwo nkiyumvishe, birarangiye, ubwo ngubwo hari uduce twagiye tunsiga. Ahubwo we agenda ashyiriramo abafana be iminsi yo gusibira kugira ngo ibintu bye bibashe kugenda neza. Niyo mpamvu yatumye Bamenya atsinda. Indi ya kabiri, kugira ngo Bamenye ahabwe iki gikombe, ntabwo ari ikene wabo cyakoze cyangwa se amarangamutima y'abantu yakoze. Impamvu Bamenya yahawe iki gikombe ni iyi ikurikira: Bamenya nta handi mu yandi mafilimi tuzi yicara ahindagurika. Ni Bamenya yatangijwe yitwa Bamenya, kugeza kuri uyu iracyari Bamenya, ntabwo icara ihindagurika. Ikindi, akinisha abakinnyi b'abahanga ku rwego rwo hejuru, indimi zose tuzisangamo mu bantu Bamenya akinisha. Niyo mpamvu rero yatumye igikombe cya Mashariki gihura na Bamenya n'uwitwa Kecapu. Kandi bose bakaba banakomoka muri filime y'Abamenya muri series. Filimi y'Abamenya series ntabwo yicara ahindagura abakinnyi buri kanya, aho akiniye ntabwo yicara ahahindagura, ndetse n'intego ntabwo ijya ihinduka. Murakoze, mugire amahoro.